Previously to Umwenda w'Umutima series. Dore ese ujya mu kazi usucywa ubu, kuko niba warabuze amafaranga yo kugura isabune n'amazi, amazi ni ukuva isuku bamara mu kabande. Ubuzima urazi buzarangira, ubuzima buzarangira, ubuzima buzarangira, ubu ubuzima buzarangira. Umwenda w'umutima, umwenda w'umutima, umwenda w'umutima. Nayubatse mutari aha ngaha, mutari kurya neza, mubabere bazi imbabazi ziba kwa muganga. Nta soni, wowe uri kumbwira ngo imbabazi, imbabazi se ziba? Umwenda w'umutima, umwenda w'umutima. Reba imbere mbwire icyo ubona, kuko nye sindi kubasha kuboma amagara yo umutima wanjye uragufungikeye. Mwiriwe, mwiriwe, muranyihorera. Mwiriwe yemwe. Uraho? Nkumbuye Imana, nkumbuye abera, nkumbuye wa musozi, wa musozi mwiza, aho niho abera banegerereje. Nkumbuye Imana, nkumbuye. Ariko mwa ndagira ngo mubaze kumara igihe kingana cyane hano kwibwiriza, wabonaga nkwiye kuza kugusanga hano njya kukwishyuza, cyangwa bari kwibwiriza ahubwo kamaganje? Nkumbuye abera, nkumbuye wa musozi, nkumbuye Imana. Nibyo bike kuri gupfusha Imana ubusa, uza kurimbira mu ishyamba. Oya, ahantu hose wahafashirizwa, ntabwo ari ngombwa ku muhanda. Uko wicaye ku muhanda se? Sha nyine nsanze ariho nyine nicaye. Umeze uteze? Meze neza. Sha bundi niwe nshuti yanjye, izi zirabeshya Mana. Uranyumvira. Ngushimiye kubw'inshuti nziza wamaye y'umugisha nk'iyi. Niyo yagutengushye? Oya, kandi ndi kugushimira ko uri inshuti nziza. Ariko uri kuririmba indirimbo imeze nyine umuntu ufite n'agahinda ukuntu. Ntago agahinda kabura. Wabaye igeze? Erega nubwo ari za nyaka. Iki? Njye nta nubwo nari nzi ko uza pe. Hashize iminsi ingahe? Nshiye nk'ukwezi. Yego. Enda ngwino, enda ngwino, ngwino tuvugane. Casi mwa. Ako si undi wowe urinda uva hari ahantu, iyo umpamagara ntabwo nari kuza, tarinze kwizana koko. Hashize ukwezi, kwezi kose waranyirengagije, udashaka no Nyakabwana bazitwaye, nanjye nababara. Umva, hari umukobwa wasajije abantu muri karitsiye. Umukobwa kandi? Aha. Neza uri kumva mvuga ngo nubwo ari za nyakabwana, ariko ntacyo. Nese ubundi nibo mbona nyine, niyo mpamvu mfite n'ikibazo cy'umukobwa umva bamusariye. Ahubwo uwo mukobwa waramuzi? Ntuheze umukobwa wahurira aho, niyo mpamvu ucana uri kuririmba se. Umva, buriya turi guhinga byarambabaje, byarambabaje, bandatira ngo umukobwa ngo waje muri karitsiye. Udashaka no kunyumva, sibyo? Urabizi ndabubaha. None Ndayaguha, wigira. Gira icyo wibwira rero, ngende, gira vuba vuba. Ariko nawe uri kwibwiriza, nta no kwiba nza kukureba, ukavuga ngo reka ngarabe muhereze amafaranga geyo. Umvaza, ariko wowe ugira ngo neza uriya mugabo. Oya, enda, ngwino ngwino. Ntiyemereza, ndi kwihuta. Nyine ndabizi ko uri kwihuta, uriya mugabo ugira. Uhinga se kandi we nani? Sawa, noneho urambona muri izi ngutiya ukagira ngo. Ahubwo mbwira, umukobwa mushya ndi kumva wayogoje abahungu bose ni uwuhe? Umukobwa mushyashya, uyu mukobwa mushya rero nzi Ibyo ari byo ko bitarema. Birandeba njye, ni money, ni cash, pesa, vuba, ndi kwihuta. Ndabizi, ariko nawe ujya uvuga. Agira vuba vuba, ariko uri agira vuba nigende, ntifite izindi gahunda. Ndabizi, reka nzingende nyaguhe, ndayaguha. Nyine gira vuba. Ndayaguha, wigira ikibazo. Ako mwasureba ko nukunyereza. Yego. Harimo uwo nkunda, nubwo ari umuhanya, ariko hari igihe wenda bizemera. Nawe ngo uzabanebwe kuri kuma bazakumarira iki? Sawa rero. Urambabaje, nanjye nubwo ndi umukozi wo mu rugo sinabemera. Reka ye. Ni ukuri. Hava utazagumirwa. Reka reka, ntabwo nabemera. Utazagumirwa, ndakubujije. Ibisore Nshuti by'ibinebwe yanjye. byirwa byicaye. Ariko bazi guhinga. Mbese ubundi uragira nifuza abahe batwara za Range Rover se muriye hehe nabo? Bazaza. Ariko tubwizanye ukuri, umuhungu wanyemera n'izi ngutiya none njye mbwira uwo mukobwa w'iwanyu bimeze bite? Shanya umukobwa nyine araho nyine ni Mba mushyashya. Yabasajije. Yavuye i Ari Kigali. mwiza. Sureba ko nukunyereza. Reka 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 ngende. Izina ry'Imana, hahita Reka nkwasa nyazane. hahita nkwasa umutwe. Reka. Njye nagomba ndi gukina namwe. Reka Urukumva? yewe, Njye nagomba ndi gukina namwe. Nyazane, reka nyazane. Igihe maze kirahagije. Yewe, reka. Siko umuntu wa mbere nicyo kwishyuza, izina ry'Imana hahita wica bigahita bijyana Reka inzira. nyazane, reka nyazane, reka nyazane. Gira vuba vuba. Kagiye kunyita. Ni mwiza, ariko se urabona yakemera abahungu b'inaha koko? Sha, wihangayika ngo ugiye kuvuga, reka reka, subiza umutima mu nda pe. Sawa nyine. Erega yanamutaho ibiceri by'agake, bisaba iki? Nese nuko ntabyo ufite ngo bibateho nyine, ubwo nibikunda nyine Nzahinga. azabibataho. Ariko bizemera ko ntabwo abizi. Komeza Ntabwo abizi. wihingire uwo ukunda se. Cyane rwose, umva, dushobora no kuganira nkanamukoboreramo, ariko da reka atabizi ko Ukamuha nyina. Ndamurabura se, si cyo mukorera? Yego mana, sha nuko nyine, ariko ye utuze pe, nta kintu. Arambeshe, ndagashahukwa. Mbe mwa uranyingiranyije mwa. Uri umwana w'imbwa, reka nkubwize ukuri. Urye njye. Nubona mvuye aha, waguteza ihembe ubundi ry'imitwe itatu. Yarigeraga se. Yemuko, reka nkubwize ukuri. Urye njye, icyo nicyo turahangana muri iyi minsi. Nda noneho, uje wituma mu nzu, uje usoba mu nzu. Ntacyo, nta kibazo. C'est ça? Ndagaruka. Take one, action! Ariko buriya reka nkubwire man, wowe jya uba umuntu mukuru. Izina Jay uraryumva, ni iry'amarasita shumi yanjye. Wowe iwanyu baragushuka ngo hari umuntu w'umujene ujya kuvoma. Njye no kwirirwa nikatira imihanda nkamenya uko ndi butahe. Ukayobererwa ubungana ibijerekani, umuntu muzima ungana nkawe w'umugabo. Byinjiramo neza. Eh, Ubu tuvugana, sibuka ko ushize twe twabuze ku cyumweru, twese tunabisubika, hano turi kubyinjiramo ariko se. Ahubwo noneho njye nsigaye njya no muri studio gukora ingoma. Ahubwo wowe ujye ugenda iwanyu urebe nimba hari udufaranga wabona uzane nkwereke. Ugasanga batwakira. Nta n'utuntu wazana se ngo tugurishe? Ubwo ni ibisazi. Bwahibaze ndagasaka. Ubwo turakeneye, ahubwo nashaka n'uburyo tugira ngo tuzaturanye tuba twabona n'abakuriye. Hari akagoma se ufite wanamo ngo numve, noneho njya umanukire mu mirongo. Banza twumve. Mbese Eh. indirimbo nzi ni Alex yitwa. Ahubwo njye nawe nubwo neza cyane. Camo twumva. Aka niga kuvuga ati ngo birababaje kubyara umwana w'umuhungu bikarangira avuyemo umugore. Biranababaje mbese wese uri umugore wabwo uri ihene. Ese mwana Jagi, ubundi utuvugishije ukuri, ubu nkaho ubona amaherezo yawe ari aya? Amaherezo yanjye nyine ni ukubaho. Amaherezo yawe ni ukubaho? Vuga ngo amaherezo yawe ni ukuma ndi umunebwe birangire. Kandi nzi kuririmba. Uzi kuririmba? Kuko utagiye kuba umuhanzi nimba uzi kuririmba. Wanshakiye umuterankunga mwana, sibyo? Dore jyewe nubwo tubona mu cyaro abakire bangira icyizere bansigira amasambu, ubu njye ejo bundi nibugutunga ukabona basanze na za Kigali. Ko yagusigiye se wishyuza nde ninde? Nishyuza nde? Nishyuza ibijyanye n'iki? Simbona ubusa nabi kundusha. Impamvu mbasa na nyine mba ndi mu kazi k'iyo ndi mu mirima ndi guhinga iki ibijumba amateke. Iyo mirima njye sinyizamo se. Wowe uzamusuza mu gukora iki? Ngira gutya nkanakugira imanga guhamagara ngo uze ngufashe guhinga ukaza ukirambarara ukicara. Hano ntago mba nariye. Ntago uba wariye. Kuba utariye se ni ikibazo. Turi mu murima se ngo ubashe no kwiyokereza ikijumba se muri runonko basi turi mu murima. Uri ihene yawe kuri umugore. Ihene nawe ntaribi ariko igihe kizajyana ndi style so se ryanyambarimo. Wewe cyambere cyo baca mu muhanda cyane wewe cyakureba kandi ariko bumvisha akazina Jay byibuza naho ugenda nk'abarasta bahita bavuga uti kiriya cyana ni icyadanje, ariko wowe uri aho ngaho wirirwa mu ntoki ubungera utundi mitumba wanjye gera wewe n'ikigoyi. Jye uri murambabaza mane ubwira ibintu nkabona uri murabyumva. Nta n'ikintu ujya umbwira ngo ndeke kucyumva. Kuko ndacyumva ariko nkabura nyine ibiceri byatuma nyihindura. Ngahibaze ntabyo ibiceri wowe uzaze twigendere mwe ukuntu tubicaye. Gusa n'ubundi muba bwabayeho nabi. Ubundi wanyu ugomba kuhagera saa sita ugiye kureba nimba hari ibyari cya saa sita cyane nimugoroba ukaza kwikomereza. Ubwo njya kureba ko byagenze. Iwanyu? Mu rugo usanga saa sita. Ibyo byibagirwa. Saa sita akaba kugenda ukanywa amazi, cyakora wasanga saa sita yabikoze ugasanga hari n'ikijumba. Wagihitana cyangwa ukakihorana nacyo ukaza tukigendera amazi. Tukikatira imihanda ntabwo inzara yakwica. Byereka ubukene bw'ishahara. Ntibaze ngo ubukene ndakazwa. Wereka amafaranga mba mfite kubera imihanda banjye. Koraho. Koraho ariko oya. Urabwo utaneza n'ibisambo nakubonye. Amafaranga ari menshi. Nsigaye nkora ingoma bakama amafaranga. Mwebwe nukorera ingoma nanjye tuzajya. Uriya noneho ba basore bose noneho bahuye. Niko bimeze bite mwebwe? Ndebera cya mudugudu kandi. Ngo cyande sohora mujyana wavuze ngo ni cyande. Cya musigaye mutukana n'abayobozi niko we bimeze nka dawe. Amahoro nyifuriza. Ese nkubaze ko ngiye numva uvuga ngo hari imirimo wasigayemo iki wazagihaye akazi? Iyo ndi mudugudu rusanze ibyo ndi kumubwira. Umubwira se urabura kumujyana ukamubwira ibiki? Wakabwiye kumubwira wa muteruye. Tuba turi kumwe ariko ndamubaza amfasha guhinga. Basagere atane n'icyo kijumba cye n'iryo teke bateke. Ubwo barakuhingisha ugahinga mwe. Arabishoboye se. Ari kubeshya. Nibyo njya nkubwira wagiye uba umuntu w'umugabo ugahinga. Ndi kubeshya ndi umugore. Nese urabona uri iki? Cyasina, madamu Cyasina. Nawe ngo uri umugabo. Mudugu. Umugabo ajya mu murima akicara. Umunsi bakwiruka. Ese undi wowe wowe ukorera iki? Nibyo mara nkubwiye. Uretse gato sha uretse kubwira abandi wowe ukorera iki? Mudugu nta ndi kumubuza tubwire. Ndi kumubuza kugutega iminsi. Ariko ngo bazakwirukana. Wirirwa mu kazi. Reba uko ungana reba imyenda wambaye. Ceceka aho nawe nta jambo ufite uririrwa umeze nk'urumara. Karama muri studio. Mutema akagoma se. Uyu mwana ari hoti nk'amago, aratsura agashaka kuhago, arashaka muteyekera igo, areba kakibaho gumago. Abyumvisha. Murakaga kuri murakaririmbira umukobwa wacu nahitagwamo kwa system. Uyu mwana ari hoti nk'amago, aratsura agashaka kuhago, arashaka muteyekera igo, aheruka kibaho gumago. Bakumvisha. Uyu none uri bari n'igikobwa uteretse uzajya n'ibituka mutama azahita avuga uti wowe wadanje. Ariko kuki utamuzana ngo nkwereke ukuntu tubicara burangiye ntabwo nkwanga kwari. Ibaze kuba ndi kugenda uko nguko cyangwa ndi kugendana udufunguzo twa toilette. Ibaze neza. None wowe ndaje nkwereke. Ndaje nkubuze n'ibiganje bitabira ikimasa. Ni wa danje we kari batwara n'indege. Ni ukuri. Ni umurasta wa danje. Ndagenze ko mu Rwanda naze. Biri ikimasa ararenze bareka ndamuguza nawe wirebere. Ntabwo nakubeshye se wese uba wambaye irifungo. Nje mama jya mama kera. Mama kera tukiri kumwe mbyaga yuko n'indege n'izi ndege Umaze nk'urumara hakorera umudugudu nawe rero nimba baragutoreye kuza usebya abaturage uyoboye. None se si mwe mbona amanota mabi mba ngomba kuza nkabakebura mugaca mu nzira nzima. None ko amafaranga bagoye yo gufasha abaturage uyarira he ko tutajya nyarira hehe se ndayabaha mudahari? Wowe umuntu yaguha amafaranga ukayakoresha iki? Ni ryari tudahora ubwo kuzigaye umuntu aguhaye amafaranga yo wayakoresha iki? Kora ibyo nkubaza n'ubwo bute bwawe uhora wicaye. We Jackson rero nakubwiye aho ubera injiji ngo amafaranga ngo ayashyira do arambaye udukweto twiza amapantaro. Wowe se wowe ukorera cyo umva mbabwire mugabanye urusaku hano, mugabanye urusaku hano mbanze mbabwire ibyo mbabwire. Mutugu nanjye ubwanjye mba nifite ibibazo bimpagije ngo njye kwambara nk'abayobozi njye nyobora he si ikibazo. Uragira ibibazo nawe uri ikibazo. Uko ngana ntabwo ari ikibazo uko niko navutse. Nawe wowe ubwawe uri ikibazo. Urabona nawe ko ufite inda. Uriya nawe niyo ngano yawe nyine. Bankubwire rero wa muhungu umajije kumenyera kenshi umunsi nagukuye muri mudugudu uzashaka kandi wimukire. Ubwo mudugu ndashaka kandi nimukire cyane nagenda n'ubundi kutagenda se urabura mudugu usanze n'ubundi baragutoye ngo ujye ufasha abaturage ucanga zitabaza mu Rwanda. Hanyuma murakinnye mama wawe nawe arakinnye arabizi se ihangane nyine reka nawe umenya aho bwira ageze ubu twikaraga imihanda kuko ushobora gupfa n'ubundi ntacyo ugezeho kwirirwa yicaye iwanyu ujya kuvoma bakubona nk'ikigo gizi ko buriya we nta n'umuntu waguha akazi. Uko aramubwira ngo uzanjye hano urangira ubundi ko birangira. Wewe uza tugende nkwereke. Shaka 5 uze nkwereke uze tugende. Ese ubwo umuntu yajya agenda nta n'uwa mbere afitemo. Hano mu cyaro bagufasha hirya kujyana mu nteko y'umudugudu. Ariko batagukubise. Ibibazo. Mu mujyi nta n'ikintu bakugira usibye kukuvunagura. Ubwo bari banzi n'umuntu ukunda kujya gusenga wenda nubwo ndi maze igihe kinini nasenga. Oya gusenga nta kibazo gutembera imihanda no gusenga ntaho bihuriye. Ese nshaka ko banja muri karitsiye nzagenda nihigire ibiceri. Nyine uzaza tujye muri karitsiye tuve mu iyanyu twigire mu mujyi. Muzambye ubwo se wambwiye igihe tuzagenda. Ufite gahunda ya ryari? Gahunda ndayihorana kuko ubukene meze. Reka we usanze turi kuganira ari kumbwira ngo nawe ngafite impano ngo yo kuririmba. Ariko mudugu n'ubundi ngiye n'ubundi ndashaka kujye ahubwo vuza akantu ko kugenda. Barabivuze kuko ngo abahanzi bose nta kintu baba bafite cyo gukora niyo nabanebwe. Ubu nyine mumva mushaka kuririmba. Umva muyobo. Uvuze akantu ko kugenda n'ubundi najya mu maramutse n'ubundi sindi hafi aho ngiye kujya i Kigali da. Ujya kumara iki? Uzajyana izo nshabari se nizo zizakujyana i Kigali? Ayo magufu uzajya kuyacuruza i Kigali se? Hari uwakubwiye ko yabuze ibyo agaruburira ngo uriya bosi nkorera bita Murego. Ure kurasha. Uriya bosi bita nkorera Murego. Ariko hano ukuntu ari kukumenyera hari no kugukora. Agapantaro yanyohereje ejo bundi n'agashati. Ubwo wambaye ibiki se kuko utabyambaye ngo ujye mu kazi? Nibyo ndi kukubwira nyine nuko nyine abayobozi muba mutushije mukaduca mu ijambo. Twazatwambara ngiye kujya i Kigali. Yewe. Ngiye kubasura. Ugiye gucuruza imifuka. Sinzagaruka. Ugiye gucuruza imifuka. Ningero ngiye nzazana narabaye n'umuhanzi. Ufite n'impano nubwo ubona mba mu cyaro. Ngo ugiye ngo uzaze warabaye iki? Banze batemo mwumva. Urabura kubanza kuririmba banze batemo mwumva. Utama iki? Ugiye kujugamira ngaho hano ni mu masasu ugabanya ibyo uramuzi gabanya ibyo wasanze muri gato dukora ibikoryo hasigara ifoto azimya amatara dukora amabara amapatara hashize. Reka we itonde ndakubariza buri kimasi yumve noneho atubwire igihe tuzagendera we nawe uze wifatire ku mafaranga. Ngira uburyo uzajya mu mujyi n'aya maguru n'izi nkweto ebyiri niyo papa yonyine. Ayibaze mujene ndakuko afite indi papa y'umukara nkunda kwambarana n'iyi ariko nayo si iyanjye. Ibyo se bitoraguye mu kihe kimoteri? Izi nkweto nizo umuntu aheruka kwambara. Kubeshya nawe rero inkweto baraziguze turebe. Cyandekeye inkweto. Ariko izo ni inkweto. Ukuyireba niko ikomeye. Sikubona inkweto ikomeye. Ibaze. None se ubwo nyine reka ngucike tuzagahuza ubutaha. Sanari. Ako ayo mafaranga ariko amafaranga yigisha uburyo nzanakorera. Abandi bana barakize. Ibyo bintu buri kuririmba ni ibiki? Hajya ngo nawe uraririmba, nawe uririmba nk'ibyo uyu muhungu. Ntabwo ndirimba. Kumwe muvuze ngo mwese muri abahanzi. Ahubwo se mudugu buriya nta kuntu n'ubundi usanzwe twari twigendera. Mufate inzira mugenda hatazagira ujya mu mudugudu wanjye habamo abantu basabiriza. Buri gihe uzasanga umuntu fata inzira ugende sha umwiruka urebe ukuntu icyo gihungu wagishakira akazi dore nka data se byose mujye muvuga mwese mujye muvuga mwicaye ibigogi gusa mu mudugudu nawe ntihaburamo ibigogi avuze ngo nta muryango ubura ikigogi biriya nabyo ni ibibwa mfite mu mudugudu kabisa. Kandi wa muhungu we narakubwiye ngo ntiwumva. Uzongera kujya unsubira mu ijambo tuzarwana. Byana by'iki gihe se sha biracyumva. Bana yanjye we. We nabyo bihora bitera umuntu. Sisi tumeze bite? Teta, ufite ikihe kibazo? Wabaye iki? Yego umutwe, reba hano mbwira, ufite ikihe kibazo? Teta, subise ko ndi sister wawe. Dusanzwe tuganira, mbwira ikibazo ufite, wabaye iki? Ate? Umuhungu ni nde? James? Umwana wa bosi? Uracyari muto, nturageze igihe cyo kujya mu bintu by'inkundo. Sinshaka kururukuru yawe n'uwo mwana, uriya n'umuhungu wa bosi. Ntabwo kururukuru yawe nshaka. Ugomba kumuhakanira, ntabwo ugomba kujya mu rukundo umwana gutya. Njye sister wawe nakwereka umuntu dukundana. None wowe urajya mu rukundo nkande. Uracyari muto, uracyari ku ishuri, uracyarimo kwiga. Ntabwo ukwiye kujya mu nkundo. Uramukunda? Ntabwo birakuzamo. Ni byiza cyane ubwo tutarakuzamo. Ntabwo ugomba kujya mu rukundo, uracyari muto. Iyo kuri wowe mbabarira, ntabwo nishaka pe. Komeza amasomo wige, ubanze usoze kwiga. Twabyumvikanye? Sawa, shobora kwiga. Barihangana, sibyo? Nzaguhora hafi, sibyo? Watetse se? Kandi ko nanjye nakwiyitaho kandi ukomere, sibyo? Nzakubuka wigishe umuntu hano gato ndaje. Basi ibiryo biri he? None urakora mu bijyaro uko wakoze ujaje uragenda kuzerera. Mbanze ubwize n'ukuri njye mikino sinyikunda. None se ujaje uraja kuzerera ugaruka usange nagusigiye, none urakora mu bijyaro uko wakoze. Nkora iki se ngambwira icyo nkora? Nkora iki? Genda ufate ijerekani. Ibaze ndagaspingingiritse wanjye nagiye kuvoma abantu n'ukuntu banze njye bambona mfatira urujerekani. Genda urifate uje kuvoma. Niba utagiye kurifata. Uratekereza mbanze nkwibariza, uratekereza. None urebye ko ndari umuntu muzima. Ntabwo uri muzima. Genda ufate ijerekani uje kuvoma. Niba utarifashe ndabura akora mu bijyo kandi ntutinde urasanga nabyo nabiriye. Tukesurana. Iyo mikino uri kuyibwira nje ndabirya kugata nukomeza guhatiriza. Naho njya. Nabihishe. Niba utaja kuvoma ndawurabikoramo. Urakomeje se? Urakomeje tubigire seri? Ingo. Uri seri? Fata injerekani. Nga dore twumvikane nyine twaze twumvikane. Genza gake. Zana mbanze nge nimara kurya ndajyayo. Manzu ujeyo. Nganiza masike nari batagira umuntu mbona afite uru rujerekani. Ingi. Masike nipfuke mu maso. None usumba abandi bazijanaga kuvoma. Ayibaze ndagaswe. Undi kuvukana nawe no kubura uko umuntu agira rwose. Undi uruzuye. Umva ibyo ngubwira niba utabyumva ubyihorere. Nanjye nabyihoreye, genda uyifate uje kuvoma. Naho njya. Ureke rero nawe ndurabikoramo kuko ndujaje uraja kwirirwa urazerera mu rusisiro. Genda nzanire umupira Ugaruke nkwereke. usange nagusigiye. Genda nzanire umupira nkwereke nari. Ija kugwishikirira. Buri mu buriya. Kare kose se, uje ucyakora iki? Kandi mubwize ukuri Imana ujye ntukamenyere. Uje genda uje kuvoma. Ese ko mwicaye hasi? Icara cyangwa uyireke. Bari kwirukanka ku musozi, bari kwirukanka bangara, bari nk'abasazi, nta muntu n'umwe wo kubitaho cyangwa abakire. Uribuka igihe kariya gakobwa gaterura mu gipangu kakazamura ubugambo ngo ni mugeni wayateruye, ngo rero ubu nanjye nzishimira kubona kari kwangara mu muhanda, kari kwiruka. Tena karirebaga mbega kagiraga ngo niko kari hejuru y'abandi. Ngaho reba n'akayobe kacuye. None se ubundi tugiye kujya tubaye? Amahitamo ahari, tugomba kujya muri dushe. Ngo wiki? Muri dushe? Ese ubwo uracyavuga? Muri dushe rwose ntabwo twakwirwamo. Karacuyutse ogira ngo ndoga karabaga. Ahese karoga kabona isabune. Ego cyakora ndaje mbabone, isi iraje babone, isi bote. Noneho umva uretse ndaje ndajya mbarebera ku ruhande. Nambuka noneho ndajya munyuraho mpite nigira ngo uri kundeba. Unakata umva byihorere. Nzamura nizunguza ndumva nishimye. Umva ahubwo sinjye ndi bubone babasuye burundu n'ibikoresho byabo bakabijugunya hanze. Uburiya kuriya bakinze nta kintu bakoze. Ubwumva bishoboye arambwiye. Banarimo uzi ngo barabagute. Seko mwashize ibintu mu nzira. Mabuja amakuru yawe. Amakuru yawe mabuja. Mabuja. Amakuru yawe. Kana nako kariyemera gafite urudigi rukora kunda nubwo kabaye mabuja yewe. Karadusumba. Dore ko kanyura kigira kareshya nk'ifune hamba imbwa. Gafite umudigi wagira ariko naruzi. Acunga ntabwo nawe twasiga. Nzira umwenda w'umutima, umwenda w'umutima, umwenda w'umutima, umwenda w'umutima. Asekutina baye. Why, sinzi impamvu hari nje bibaho gusa. Ubu buzima buzarangira. Umwenda umutima, umwenda umutima. Reba imbere mbwire icyo ubona, kuko nye sindi kubasha kubona.